yangize yangize umutambyi mubwami bw'ijuru yangize igisonga cyo mu bwami bwe yangize yangize umutambyi mubwami bw'ijuru yangize igisonga cyo mu bwami bwe bimuze bimuze mwese amanga yose dushime Yesu waducunguye bimuze dusingize iryo zina bimuze bimuze mwese amanga yose dushime Yesu waducunguye bimuze dusingize iryo zina bimuze mwese amanga yose dushime Yesu waducunguye bimuze dusingize iryo zina bimuze bimuze mwese amanga yose dushime Yesu waducunguye bimuze dusingize iryo zina haleluya twageze mu materaniro abantu tubaye ikaze turamye Imana buri wese uko ashoboye itumere nk'abantu bari kurebera ahubwo buri wese ace bugufi imbere y'Imana uramye Imana mu mutima wawe niba wicaye uzamurira Imana ibiganza uhagaze pfukamye posteriyo se nta kibazo ariko twiyumvemo ikaze mu nzu y'Imana tureke kumera nk'abarangaye igituma dirimba ikinera gutwenga nuko mfisa mahoro adatangwa n'isi iyo hari bigoye iyo hari bigoye hirya hino na nzira numvijwe iryo mukunzi ambwira ngo sinye gituma ndirimba gituma ndirimba nikinera gutwenga Iyo hari bigoye hirya
Oh,
Visama oro Visama ora dashi Visama oro Visama ora dashi Visama oro Yes, yes. Yes. Yes, yes. Hallelujah. Yes. Harukuru
ubikora hari ukuntu ubikora iyo utegetse haleluya biratunga nakuringiye nakuringiye Yesu Hallelujah, Yesu turaguhimbaza mwana. Oh, Baba yetu wa mbinguni wewe. Hallelujah. Ahwanye nawe ziringiro bizimba. Tege kamwami. Tege kamwami. Tege kamwami. Oh, tege kamwami. Tege kamwami, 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 tege kamwami. Tege kamwami, tege kamwami, tege kamwami, tege kamwami, oh yeah, tege kamwami, tege kamwami, oh yeah, tege kamwami, tege kamwami, tege kamwami, du, tege kamwami, tege kamwami. Hallelujah, yes, hallelujah, yes. Tege kamwami. Tege kamwami. Tege kamwami. Nakuringiye. Nakuringiye Yesu. Nizeye. Nizeye ijambo ryawe. Quatro de Jabo, me sei, já.
gusa mwami wowe twe gusa biratungana biratungana mwami wowe haleluya Yesu twese cyane wakwiringiye nakwiringiye Yesu cyari kuramya imana basanangira umuyobozi wa gahunda atambuke tutaza gutwara iminota yes katukomeze turamya imana Watch you ready. Watch you ready.
Oh,
Haleluya. Yego. Tegure, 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 tegure,
aja gutwara itorero ora nibigitinze uwe uriya ara
Imana ibiganza dutere. Haleluya. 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 Hey! Ongere kandi ko turatera haleluya. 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 Hey! Shamo sebene. Shamo sebene. Haleluya Yesu. Hallelujah, yes. Hallelujah, yes. Hallelujah, yes. Umurere ya wema. Amarira ya wa indutsibi twenge wowe warumaze misubaba imana irakwibutse irakwibutse amarira ya wa indutsibi twenge wowe warumaze misubaba imana irakwibutse irakwibutse amarira Hallelujah, yes.
wongerekane witinya we witinya jambo ry'Imana iravuga ngo mumaranisha imibabaro mubwirana aya magambo haleluya Yesu Imana irakwibutse amarira yawe wewe alila kwa zangu la tarie baragasi Imana twabisubiramo oh amarira yawe marira yawe oh lo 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 oh Yesu twongere kuzamu ibiganza amarira yawe yawe shimira Imana yakurinze yonyine na undi muntu bigize mu ruhare haleluya Yesu we ongera shimira Imana ya amarira we tururu haleluya we amarira yawe haleluya Yesu wowe twese wa marira yawe yawe wowe amarira yawe amarira yawe wowe wowe Imana irakwibutse haleluya yes We know.
nawe Bino usange Yesu Zani mitwara yawe Zani mitwara yawe Tururururu Bino we Bino usange Yesu Usange Yesu Zani mitwara yawe Yahweh, Yahweh, Hallelujah.
mukomere imana amashimeshi cyane bana yesa sifesa kongere dukomere imana amashimeshi cyane ari jambo nasomye kare ndanezerwa ari jambo nasomye kare ndanezerwa iba muri Petero wa kabiri igice cy'ambere murongo wa 14 n'umurongo wa 15 Petero yaravuze ngo kubera ko nenda kunyagwa ingando yange kandi umwami Yesu yabimenyesheje aho ni kuri 14 kuri 15 hakavuga ngo kwiriye gukorana umwete ngo kugira ngo nimara gupfa muzankumbure haleluya kubera kwigihe cyo kunyagwa kigiye gusohora ngo nkwiriye gukorana umwete ngo kugira ngo nimara gupfa muzankumbure none mpita nibuka ijambo rivuga ngo ngwe simana n'abantu bazakwibukira kuki umva ngizemo akantu k'ubwoba ariko kandi numva ndanezerewe gatore muyobozi wanje nimara gupfa uzanyibukira kuki basi nagize ubwoba bwo gupfa mu bantu batagira ubwoba gupfa mbamo ariko nibajije ngo se nimara gupfa uzanyibukira kuki haleluya tuvuge ngo amen mita nibuka musu umwe narebye materaniro ya restoration online apotre masasa ari kuvuga ngo ngwiwe ngo ntabwo umunsi wo gupfa kwiwe ushobora kumutungura ngo ntibibaho ntibishoboka aravuga ngo imana izaba yarabimubwiye kandi koko nyina hari abakozi b'imana imana ibwira ngo igihe cyo kugenda kwawe kirageze yesa shimwe cyane abafite ubwoba bw'urupfu rero bajakiso Haleluya! Bana Yesu asifiwe sana. Turanezerewe cyane kuba hano uyu mugoroba n'ibyishimo bikomeye cyane n'umugisha udasanzwe n'amahirwe atagereranywa kuba hangaha mu nzu y'Imana. Imana yabidushoboze mureke tuyikomera amashyi. Kandi imbere yanjye hari ibiseke mbere yuko nakira abantu kandi nta kindi babishyireho no kugira ngo dutange amafaranga abantu bakunda ngo tubanze dushekerere tubyinirire duhendahende twinginge babishyiriyeho hano impamvu mubona biteretse hano murabizi mwese ko gutanga amaturo ari ibintu byiza kandi murabizi ko biba muri programme y'amateraniro yose abaho keretse y'abayobozi bavuze ngo ntitubikora rero muzana amaturo bafite ibya 10 abafite amashimwe abafite amaturo muyazane abafite kuri telefone murakoresha 0 2 7 6 5 Nazareth duturire imana kugira ngo dukomeze n'izindi gahunda ntandirimbo y'amaturo ntayo habindirimbo zo kuririmbira imana gusa ariko ntandirimbo y'amaturo tutangerera amaturo hanyuma twakirane tujye mu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana Imana ibaho umugisha bafite kuri telefone ni 0 2 7 6 5 0 2 7 6 5 Imana ibaho umugisha bari kubikora Imana ibagirire neza Yesu abaho umugisha mwinshi cyane
urakoze cyane twashoje reka twakirane twakiriye abaririmbyi babanye natwe mu mwanya wo kuramya no guhimbaza batugiye imbere imana yo mu ijuru ibaha umugisha imana ibagirire neza turi kumwe n'abashumba bacu tubana nabo hano umunsi ku munsi mushumba mukuru Pasteur Jacques turakwakiriye mushumba Marceline turakwakiriye mushumba Mbonigaba turabakiriye mureke iteraniro dukomera amashyi ku bwabo n'ababyeyi bacu nibo batuyoboye nibo baturi imbere muri uyu murimo hano muri Nazareth Paruwasi ya Remera imana yo mu ijuru ibaha umugisha turi kumwe n'abari muri njyanama y'itorero namwe turabakiriye Yesu abaheza umugisha kandi abagirire neza turi kumwe n'abakristo muri rusange babarizwa hano muri ritorero turabakiriye mwese aho mwicaye imana yo mu ijuru ibaha umugisha amen haleluya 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 turi kumwe n'umushumba muragizi ndagira ngo ni Nairobi turakwakiriye cyane reka musaba ave hasi dukomere imana mashi turakwakiriye cyane yazimbitse yageze hano kare imana iguha umugisha turakwakiriye cyane karibu cyane Jackson akuramutsa kubwira ijambo ryiza haleluya turi kumwe n'umukozi w'imana evangelist James kuva mu itorero rya Betami hari ya 19 reka musaba ave hasi iteraniro dukomere imana mashi umuvuga butumwa ajya dusura kenshi kuba waje utari kuri afishe turakwakire kandi turabyishimiye turabinezererewe Yesu aguha umugisha kubwe neza cyane haleluya twakiriye umuyobozi wacu gatore kamusaba ave hasi dukomere imana mashi karibu cyane imana iguha umugisha turakwishimiye cyane Eric twari tugize iminsi tutakubona hano Kigali yari mutasigaye tuyikayonza nawe turakwakiriye imana iguha umugisha ndakira umuturanyi wanjye Jimmy n'inshuti yanjye ndakwakire kandi ndakwishimiye cyane imana yo mu ijuru iguha umugisha abantu mwese ndi kubona ntabavuze mu mazina ndi kubabona mwese murasa neza kandi mumeze neza Yesu abaha umugisha ko mwahishemo kugorobereza mu nzu y'Imana uyu mugoroba amen haleluya ndakira Sankara inshuti yanjye ndakwishimiye cyane imana iguha umugisha mwinshi cyane haleluya turi kumwe n'abashitsi bavuga butumwa bacu uyu mugoroba reka nsabe evangeliste Kamusore ave hasi dukomere imana mashi menshi cyane karibu cyane mukozi w'imana tuye muri Kenya Nairobi n'inshuti y'abantu benshi hano kandi nange ni inshuti yange ndangira ngo imyaka igiye kuba nk'icumi tumenyanye kandi dukorana umurimo w'imana neza ndishimiye kukubona ndishimiye kubana nawe uyu mugoroba muri iteraniro imana iguha umugisha Yesu yakoze imirimo sigaye yambara made in Rwanda chongo nziza n'itise nziza kuriya yaje ameze niko ari butaha ameze ariko kera siko yakaje ava mu materaniro ameze akaje ava mu materaniro asa nabi nabi ariko nabi kubera gukora ama operation kubera gusirimba kubera ibintu byinshi cyane kaje tahasana ariko kubera nyine mavuta yagiye azamuka ibintu biri kugenda bihinduka turakwishimiye muvandimwe imana yo mwijuru guha umugisha mwinshi cyane aratugaburira ijambo ry'imana mukanye turi kumwe n'umukozi w'imana evangelist Bizoza reka musaba ave hasi iteraniro dukomere imana mashi nawe atuye Nairobi mu gihugu cya Kenya ntago turagira iminsi sindagira iminsi mumenye ndagira ngo n'ukwezi ndi kurashira ariko hari ahantu nagiye mukurikira abwiriza ni umuntu mwiza cyane ni umugabo mwiza cyane cyane kandi tuzarushaho kugenda tumenyana cyane imana yo mu ijuru iguha umugisha turakwishimiye cyane karibu kandi mwumve ikaze haleluya twakiriye abantu badukurikiranye online bari hanze y'iyi sare mwese aho muherereye turabakiriye imana yo mu ijuru ibaha umugisha kandi imana ibagirire neza aya materaniro ku wa gatanu ahoraho buri gihe saa kumi tuba turi hano imiryango ibikinguye dusenga imana nuzajya ubona umwanya n'uburyo mujye muza tubane
haba hari ibyiza byinshi biba byateguwe Imana yo mu ijuru ibaha umugisha tukongera guterana ku cyumweru nk'itorero guhera saa mbiri kugeza saa sita karibu cyane muhawe ikaze mwese Imana yo mu ijuru ibaha umugisha Amen Hallelujah Hallelujah kansabe merci ampere James microphone hanyuma sabira umugisha abantu batanze amaturo duhita twakira evangeliste Kamusora tugezaho ijambo ry'Imana ndagushimiye mana data twese uri mu ijuru turaguhimbaje uyu mugoroba mwiza watanze wo kuba imbere y'amaso yawe ni byiza tubihera agaciro mu mitima yacu kandi tubiguhereye icyubahiro gikomeye cyane turagushimiye mwami imana ku byakozwe byose imbere y'amaso yawe byo kukuramya byo kuguhimbaza byo kuzamura byose bigamije kuguhesha icyubahiro turagushimiye kubatekereje gutura ni byiza ni ijambo ryawe niko ribivuga turagushimiye kubwabo tubasabiye umugisha wawe ubu ni umugisha wasezeranije ntabwo tusaba tuwuhimba ntabwo tusaba tuwutekereza ahubwo warabihamije mu ijambo ryawe ndavuga ko amaboko atanga azahabwa umugisha umuntu wese warambuye ikiganza cye abikuye ku mutima abikunze abitekerejeho agatanga umugisha nabandi bose baho umugisha kugira ngo ukomeze kubashiramo uwo mutima no kubaho ubwo bushobozi tujye kumva ijambo ryawe mana ijambo ryawe ni rizima nta kindi kiryoha nk'ijambo ryawe nta kindi kiduhindura nk'ijambo ryawe nta kindi kitugira beza nk'ijambo ryawe nta kindi kiduha umunezero ungana n'uw'ijambo ryawe riduha Bibiliya ijambo ryawe riravuga ngo guhishurirwa ijambo ryawe mana bizana umucyo bigaha umusuka ubwenge bizana umunezero mwinshi umugaragu wawe Dawidi yabivuze neza aravuga ngo kubera kwita ku ijambo ryawe kubera gukunda ijambo ryawe ngo maze kurusha abigisha abanje ubwenge ngo maze kurusha abafite inzi maze kubarusha ubwenge kubera gukunda amateko yawe kubera kwita ku ijambo ryawe gukunda ijambo ryawe ari ryiza mwami Yesu ntahandi twahitamo kwicara umwanya muremure ntahandi twahitamo kuba umwanya muremure nko kwicara mu birenge byawe tukumva amagambo yawe kuko warabihamije umunsi wasuye Marita na Maria ubwira Marita turamubwira ngo wiruhije muri byinshi cyane ariko uramubwira ngo icy'ingenzi ni kimwe kandi n'icyo Mariya yahisemo aravuga ngo yahisemo umugabane atazakwa ibindi byose byatuvaho ariko ijambo ryawe ryamanukiye mu mitima yacu tukaryizera rigashinga imizi mu mitima yacu habe n'ubwo ibihe byaza niko wavuze aravuga ngo n'ubwo imvura yagwa imiyaga igahuha imivi igatemba byose bikaza uko bingana bikikubita kuri uwo muntu wizeye ijambo ryawe aravuga ngo ntacyo yaba iyo nzu ntacyo yaba yakomeza ihagaze rwose waravugiye abantu muri Yohana urababwira ngo nimuguma mu ijambo ryawe nicyo tuzabamenyera ko muri abigishwa banjye nyakuri mu izina rya Yesu tujye kumva ijambo ryawe umugaragu wawe ugiye kurivuga ubane nawe mugirire neza ndabize ko wabanye nawe ndabize ko wamuhaye message ndabize ko kugeza amasaha urimo ukomeza kumuganiriza ariko icyo tumusabiye ni imbaraga zo guhagarara akavuga akavuga mu butware bw'umwuka wera akavuga nk'ubwirijwe niko Petero yavuze ngo iby'ubu buhanuzi ngo nta muntu upfa kubivuga uko yiboneye aravuga ngo niba hariho uvuga ngavuge nk'ubwirijwe n'umwuka wera natwe abicaye uduha umugisha kuko bibaho ko abantu bicara bakarangara ibitekerezo bikagenda abantu kuko warabivuze urabihamye uravuga ngo dore umubibyi yasohoye imbuto hanyuma ugenda utugaragariza uburyo
abantu bamwe batagize umugisha wo kuritahana byatorewe aho ngaho abandi ngo baryumva banezerewe ariko ngo bagize akanya gato abandi nabo ngo riramera ariko ntiryaramba ariko uravuga ngo harabagize umugisha wo kuryumva bararikomeza ngo ryere imbuto ritangirira kuri 30 ziragenda zigira kuri 60% mu ijana icyo nicyo twifuza muri aka kanya nuko imitima yacu ikinguka rwose ibitekerezo byacu bikagaruka waravuze ngo nimo bamusenga umuzakinga inzugi zose kugira ngo musenge so mwiherereye tuzikingiye kugira ngo twumve ijambo ryawe dukinze intekerezo zose kugira ngo twumve ijambo ryawe dukinze ibindi bintu byose bishobora gutekereza bikatubera distraction bikaduhindukira umwanzi ashobora gukoresha atora ijambo nituryumve dukinze intekerezo zose zose tuzerekeze ku ijambo ryawe amatwi yacu tuyerekeje ku kanwa kawe ngo tubwire twumve kandi tuva duhindutse turagushima kuko ubyumvise mu izina rya Yesu amen amen dukomere imana amashi twakira muvuga butumwa bacu wa mbere Amen. Basenze katuganire. Dushimiye Imana cyane ku mugoroba mwiza w'umugisha tubonye ku bantu hano. Imana ibishimikwe. Turashimira Torero Nazarene mushumba cyangwa se abashumba bose mukorana Imana ibahe umugisha twavuganye na Revera atwemera ko uyu munsi tugomba kuba hano tubihaye agaciro cyane mushumba kandi ni ukuri turabakunda turanabubaha Imana yo mu ijuru ibahe umugisha twishimiye abantu bose abavandimwe Evangelist James koze b'Imana abayobozi ba Gatore n'abandi bavandimwe turabanezerewe Imana ibagirire neza Hallelujah Hallelujah hariho ibicurane byinshi ahantu hose uri mu kugera uri mu kumva babivuze noneho ndimo ndumva bisa nkaho byanatatse ariko ndizera ko bizagushira dusoma ijambo ry'Imana ikibwirizwa cy'umwaka cyangwa se topic y'umwaka nabonye banditse bavuga ko ariyo y'umwaka Petero wa mbere ibice bibiri umurongo wawo wa mbere keze ngo ku reka Evangelista James nanone tufashe kuko ari hafi ya microphone tumara tuganire Petero wa mbere ibice bibiri dore ku murongo wa mbere yego aravuga ngo nuko mwiyambure igomwa ryose yego n'uburiganya bwose n'uburiganya bwose n'uburyarya n'uburyarya n'ishari yego no gusebanya kose yego mumere nk'impinja zivutse vuba mwifuza amata y'umwuka adafunguye yego kugira ngo abageze abakuze abageze kugakiza abakuze abageze kugakiza gatatu niba mwarasogongeye mukamenya yuko umwami wacu agira neza igisubizo kirahari nimumwegere yego niwe buye rizima ryanzwe n'abantu ariko ku Mana ryaratoranijwe riba iry'igiciro cyinshi riba iry'igiciro cyinshi dukomeze abakorosayi bice bitatu umurongo wa munani
akorosaye bice bitatu murongo wa munani yego aravuga ngo ariko none mwiyambura ibi byose eh mujinya n'uburakari mujinya n'uburakari nigomwa no gutukana yego kandi ntiyakagira amagambo ateye isoni aturuka mu kanwa kanyu yego ntimukabesherane ntimukabeshane ubwo mwiyambuye umuntu wa kera n'imirimo ye yego mukambara umusha uhindurwa musha kugira ngo agire ubwenge kandi ngo ase n'ishusho yamuremye ase n'ishusho yamuremye amen amen shimi evangelista bizoza imana imuhe umugisha n'inshuti n'umuvandimwe turabana mushumba ntiyaramuzi ninjye wamubwiye rwose bibaye byiza yo mu mwanya buriya haleluya inshuti nziza mukorana umurimo w'Imana iciza yo gukorera yo guhaga tuti ukavugira Imana yo guha umwanya ukavuga Imana semene haleluya buriya ntabwo abantu bahuze ngo bari mu kazi oyaye ibintu by'amateraniro bigoya abantu benshi kubereke sinzi umuntu wabwiye bene wacu wabarokore ngo ku cumweru nibwo abantu bazakizwa sinzi umuntu wabibabwiye cyangwa se ngo basenga ku cumweru mu mijizi bumva kuko ari nk'amateraniro y'abantu nka batatu ako mureke mbabwire nabirebye ndihuye intebe zari zuzuye urusengero abantu ari bake nibaza ukuntu mukaba aribo batanasora afishe mukabare ari afishe bakora ariko uwo muri mugoro waba bafite abashirika kandi benshi ntawe babahamagaye tuyu munsi hariho ikidasanzwe oya ni skoro na primusi n'ibindi ariko bakaza aho abatetsi b'amandazi azavuka saa kumi saa kumi n'imwe akayakubita saa kumi n'ebyiri akayashira ku muhanda bakamayagura yose agashira akabyukana kwizera ku bicuruzwa byiba bigugwa bibona abafana abakiriye ariko amaterane ntawuzi impamvu ya cyane ariko bibiliya iravuga ngo abibagiwe guterana ngo bararimbutse siko bibiliya ivuga ba haleluya rero imana ibaha umugisha kuza guterana imana ibagirire neza rwose maze kubona ino topic nijoro nayitekerejeho mu gatondo tekereza no magambo Petero yarimo yandikira abizera none nza gusanga ahubwo Petero yarimo abona ikinyejana kino turimo haleluya yarimo yitegereza akabwira abayuda akabwira n'abanyamahanga ariko ningaho yarimo abona muri iki gihe turimo kwibyo bihe bizotugeraho Paulo yandikiye abaroma kunda kurivuga cyane rizari ishimisha kwizera yabivuzeho bwana sifesa nubu nza ntahana narobye meze nabi nyine ariko kubera umwanya hari ge uzugira twebwe na Europe nta mwanya tugira muzamubyina uwanyuma gazimye ibyuma gataha niko tubayo no hano nzambona tugize igihe twofatishije neza uzi kuva amateraniro ishati nibura itarobye uzi utafite nk'akababaro ariko ndamushimiye twakoranye akazi kenshi ko mu buzima busa nk'aho buhanitse ari ubuzima bw'abagira hejuru wasaba uwanya ijana akakubwira ni ukuri usibye agakaratasi kari mu ikofi n'irangamuntu ijana apana magana ye ijana twe n'aba bagabo twigeze nk'aba tumunani turi mu masengesho yemwe nta muntu wabona ijana rikabura haleluya Petero yandika no magambo haleluya natekerejeho nabitekereje nza gusanga ingabo z'umwami witwa Yesu nizo ngabo nasanze zikunda kudakorera hamwe zarangiza ntizivuge rumwe ariko bikantangaza ukuntu zikorera umwami
Yesu ngo umunsi yirukanye abadayimoni mu muntu ngo baramubwiye ngo uyu akoreshwa na Belzebuli. Yesu ngo arabumva ati ni unkoresha te none nimba nkoreshwa nawe abana banyu ntibaza birukana abadayimoni ati bo ninde ubakoresha semene haleluya tariko nanone nimba ico kintu kibaye ubu bwami bwacitse mwabiri wala kwifiwa nyabuna mwumve atubwana buri mwabiri atariko kandi nimba atari nicu nimba ari umwuka w'Imana uri mu nkoresha ubwami bw'Imana ubaguye gituma kandi biratangaje abafarisayo kubabwira ngo ubwami bw'Imana ubaguye gitumo n'ukuntu ibyanditswe byose byababaga. Haleluya. Arababwira ngo bavandimwe bene data hari ibintu mugomba kwiyambura mukabireka kugira ngo mukorere umwami kugira ngo twemere dukorere uyu mwami n'ukwera kandi kwera kuza gucafuzwa n'ibintu bigera ko kuri bingahe yavuze ngo igomwa dukwiriye kugiyambura semene haleluya. Arava ngo tukiyambura ngo ishari. Ubushize nabwiye abantu ishari nasanze Salomo yararivuze. Salomo yavuze ishari arava ngo ishari ni ikintu gikomeye. Kimeze gute rero? 26:17 mu migani haravuga ngo umugenzi urakazwa n'intunganye zitamwerekeyeho. Mu yandi magambo zitamureba ngo ameze nk'ufasha akabwa amatwi. Buri umuntu ugira ishari abafasha akabwa amatwi akazagenda mu materaniro agafite mu rusengero agafite mu isoko agendana nako ishari mu ndebere gufata imbwa amatwi ukayigendana. Nukuvuga ngo ishari umuntu ugira ishari azababazwa n'ibintu bitanamure. Semeni haleluya. Mwibuke Herode baramubwiye ngo hari umwana wavutse ati yavutse atariko bavuze ngo azaba umwana. None ntangazwa n'ukuntu ahise areba imyaka afite ku ngoma areba umwana wavutse yamabona aramutsimbuye yamabona ati muje kumushaka mumurebe mure nimba mwomubona. Semene haleluya. Ishari rimubuza amahoro kugezaho yigira inama yo kwica abana bose bavutse kugeza ku mwumve ishari rituma abana b'igihugu igihugu cejo semene amen bagendera mu ijambo ryitwa ishari agiriye Yesu Kristo kandi tiyanapfamo. Bibiliya yavuze ngo twiyambure ishari noneho ubujyajya rero akwemye aya magambo yatangaje ubujyajya ni umuturanyi urukundo. Iyo umuntu adafite urukundo aba afite ubujyajya. No nari mvuze ijambo nkunda Pawulo yandikiye Abaroma ibice bibiri umurongo wa karindwi yarababwiye ngo abantu bafite ikibazo cyo kuba beza. Ani Rwanda mwebwe tumubifite twebwe muri Kenya abantu za mukorogo iriya zarahindutse abantu bafite amarangi. Noneho aravuga ati abantu bafite ikibazo cyo kuba beza taho ati n'icubahiro nti kibasize abantu bakeneye icubahiro baragowe taho ati bafite n'ikindi kintu batinye tesiki gupfa kwizera bivuzeho ati ibyo bintu byose biri muri aba bantu. Aravuga ngo umuntu wese ukeneye ubwiza ndabarangira umuti warasiviwe. Aravuga ngo umuntu wese ukeneye ubwiza ngo abishakishe ngo gukora ibyiza ngo adacogora umuti wo kuba mwiza ngo uzobubonetse. Bwana sifesa. Arongera avanga umuntu ukeneye icubahiro n'ukuri kose umuntu uzivuga ngo tibazamwuba yari ibeshe kuko ndacubahiro tugira tukigize umuntu yocishira kubera iki ndokwishira icubahiro ngo buce nabaye nkameye. Umuntu wese afite icubahiro yocishiraho kubera ko kiraryoha icubahiro kimera neza ariko buriya icubahiro kivuka mu bintu ukora nimba ubihesha agaciro
bivyara icubahiro rero bibiri iravangwa abashaka icubahiro nabo bakore neza badacogora umutubura bonese noneho kudapfa haleluya tuzumva unda kubyumva nanje narabibonye ubwira umuntu ngo muraho mukecu ngo mukecuro ni nyoko wujya ntaba gututse abafite ubwoba bw'uko apfuye kubera ko uyu muntu ashaje nta kindi abari gutekereza abari mareba ukundi imyaka imusize abaye umukecuro arapfuye ariko no kudapfa bifite umuti yaravuze ngo abakeneye kudapfa nabo ngo babikore neza badacogora mureke mbabwire kano kantu sema haleluya nukuvuga iki rero umuntu ushaka kuba mwiza akore neza adacogora buriye umuntu yo kwirabura agakora ibintu byiza atari na mwiza pe mu mubira kuntu abantu bareba ariko yatambuka ukumva abantu baravuze ngo uriya muntu ngo agira amaraso meza amaraso meza se warayapimye uvuga amaraso ari imbere nta wayabonye ariko ngo uriya muntu ngo yigirire ibiraso byiza ngo arakundwa nukuvuga ngo sa amaraso yisize gukora neza niyo mavuta azafata umuntu akamuhindura agasura kakaba keza Bwana sivyo sa ndanezerewe nukuri aravuga ngo mwiyambure ubujyajya iri jambo ryarantangaje uzi ko umuntu ubundi ubukene bw'urukundo ni ugutunga ubujyajya sema haleluya uzi uko uzuhamagara umuntu akamakubwira ngo narimo ngutekereza wako ngo none ngo ndatanganye uzi uko umpamagaye ari we narimo ntekereza kugira ngo ikintu cya mbere kera wari ugiye kumubwira ati se niki cyakubayeho ko wanyanze niki wikanze iki preze niki ngo uku ni we nanza ntekereza akabayishe ya magambo wari kumubwira ubujyajya bukama busa muri wewe yarangiza mureke mbabwire kino kintu haleluya ubujyajya ni imbuto mbi kugeza ku rwego ruza rutuma umuntu ahinduka amen akaza sigara seka mu gihe kidakwiriye agaceceka mu gihe gikwiriye aho yakagombye guseka ntaba ariho aseka agaseka adakwiriye noneho Petero arandika aravuga ngo ibyo byose n'ugukena ibuye ngo rikomeza imfuruka aravuga ngo nimba mwarasogongeye ako kantu karanshimishije gusogongera ni ikinyarwanda cyiza haleluya mu yandi magambo ababyeyi iyo barimo bateka baza bashiramo umunyu bakumva ko umunyu wakoze buriya gusogongera ntabwo ari ukujya gusogongera ntabwo ari ukujya nukurabura nukujyaho amen nukujyaho ukumva ko bya bintu bimeze neza rero uburimo witegura noneho kujya ababwira te rero arababwira ngo nimba ngo mwarasogongeye mwamara gusogongera mu yandi magambo kumenya ko agira neza nukumva ko bimeze neza nukumva ko bya bintu biryoshe ngo nimba mwarasogonge ngo mukamenya ko Yesu Kristo ngo agira neza noneho ngo nimumwegere Bwana sifiwe sana noneho rero umwanya wo gufungura wageze tuyakiriho gusogongera kumva nimba ibintu bimeze neza noneho hageze umwanya wo kujya umuntu agahaga noneho rero kujya nukwegera Yesu iyo umuntu yegera Imana igenda imuhindura ikagenda yica amafuti ye yose yamubagamo uburakari umujinya gusambana kwicana kuroga kujya kwegera
kukagenda kumwica bya bintu byose yarangiza gahinduka nta muntu numwe umuhinduye ukaza wumva twese tuzatuvuga ngo runaka ngo yakijijwe avuye inyuma mu yandi magambi wafite umuvuduko nge nkunda abantu babayeho bamwe inzoga bakora uburara bwose kuko abantu bishe ibintu n'abatarabaye muri ibyo buriya umuntu wamwe inzoga iyo ayiretse iyo abavuye inyuma iyo avuze ngo ndetse ikingiye gukorera imana abaretse aba kuko ibibi byose ababizi abarabikoze ababizi nta mu yandi magambo ubundi ibintu byinshi tubikoreshwa no kugira amatsiko y'ibyo tutazi none tukumva twokora iki umuntu akumva yokora iki akumva ari bwo co mumerera neza haleluya aravuga ngo tumwegere rero kumwegera nukureka kinjira mu mitima ubundi mfuruka y'umuntu ni umutima semene haleluya kuko ni ufasha umuntu abivuga te rero aravuga ngo nibuye ngo rikomeza imfuruka iyo Kristo ageze mu mutima w'umuntu bwana sifesa iyo Kristo akugezemo abantu benshi kibazo kiriho barasogongeye ntibabimenya kwagira neza bahekera gusa mu gusogongera ni nayo mpamvu zubona niyo inzamba baracana iyo mbona igisirimba gihindutse mudu hari igihe tuzi n'abantu bose bakazamuka ukagira ngo bafashwe naho ni mudu bagiyemo ntabwo ari ububyutse umuntu yasohoka akamasubira akabujya kumbe umuntu yagiye muri mudu tugira ngo twebwe yagiye mu bujutse kandi kuriya ni ibintu bibiri bitandukanye eme arabivuga bivuga neza nimba twarasogongeye tukamenya kwagira neza ngo tumwegere ngo niwe buye rizima bwana sifiwe sana ngo rizima ngo ryanzwe n'abubatsi mwumve ikintu gikomeye ni ukuvuga ngo ni ikintu cy'ubuzima kije guhembura ubuzima ariko noneho bajya bakeneye ubuzima baracanze bwana sifiwe sana aravuga ngo nibuye rizima ngo rikomeze imfuruka ngo kandi ngo ninge igiciro nta muntu woge nta muntu ushobora kurica iryo buye noneho ritangwa ku buntu kubera ko rifite igiciro cyinshi sema haleluya ubushize narimo nganira ijambo ryandangaje prezida riri muri Matayo ibice bitanu murongo wa cumi na rimwe yaravuze ngo nuko nibabatuka ngo bakabarenganya ngo bakababeshere ibibi byose bakabizana bakabigushiraho ngo uzishime ngo kuko ingororano ariko iryo jambo ryarantangaje none ntangazwa n'ukuntu dukunda kuvugwa neza ariko muzi iyo umuntu avuzwe neza ukuntu biza biryoha umuntu uzi uko uzi uvuga umuntu neza akaza kugusura atari afite kugusura ngo numvise waramvuze neza wa no Yesu babigishwa yari amaze kuzamuka Elayono ku musozi bazi ko agiye kubabwira ati ubwami bw'abaroma nibwo naje guhindura kuko bugize iminsi bubatwaje igitugu naje niko ba Petero bari bazi kubera ko bari bazi aje guhindura ubwami narangiza aba umwami ajega kuba umwami kandi urumva ubwo agiye kuba umwami nibande bazomwungiriza buriya nitwebwe ni ukuvuga ngo abigishwa bazavuga ati namara gufata ubwami nitwebwe gatuzaba ibyegera noneho bumva ko arababwira ngo wahigwa bashavura ngo kuko ari ibi bintu ni ibikiti babimenye semene haleluya kuko bahisega bavugana baravugana none ngo barangize Petero arababwira ati mwitondeje ndamubaza ati natugera nje ndamubaza ati uramubaza ati cyane icyose kiragoye ngo Yesu aze ati mwigisha muraho neza aho ko tuzi ko twasize ibyacu n'abacu tukagukurikira ko none kumwishaho kwezi ko nta message turi mu kubona kuri momo
Wana sifio sana. Atariko, wari abyibagiwe none ko twasize imijyango. Ati nijyo jambo pete, ti nijyo ngijyo. Ijyo se riroroshe waradukuye mu mirimo yacu. Ngo arababwira ngo umuntu wese ngo ico yasize. Hallelujah. Ngo ico yasize ngo azogikubigwa icurija. Petro yamareba ukuntu yasize ubwato bwe areba ukuntu buzobijana arakarikira. Matayo nawe yamaja muri Rwanda Revenue arakarikira ati buriya nzohagararira antene ijana. Babona bakize mu gihe bagitegereje uburyo ukuntu bazohabwa ijana ku ijana. Mwuka wera ngo aramanuka. Bwana sifio sana. Ngo amare kumanuka. Petero ati yabakicibutse kuko bigeze babwigwa atamatoga bazoyatubura. Kubera Yesu buriya muzamutekereza abashumba bo bazavuga ati ako abakristo b'ubu tuyoboye baragoye. Bari abigishwa ntibari boroshe. Uzuko Petero akaza afata umwanzuro adategereje Yesu akamashika kemera umusoro. Tese Petero. Uyu musoro wemeye gute? Akawemera. Ariko mureke mbabwire. Bwana sifiwe sana. Reka nsoze. Petero umunsi Yesu bari ku musozi ngo Yesu yaganiriye abantu babwira iby'ubwami bw'Imana ngo bararyoherwa cyane ariko ngo bageraho Andrea aramubwira ati abantu bashonje kandi hari izuba ryinshi. Tuzamure Yesu ibiganza nimba tubyemeye. Sema haleluya. Twongere kandi umugabo umwe yaratubwiye ati umuntu utazuzamura ibiganza ngo abazinze anteni ngo azasamira kujya. Timuzamumva ko radio wazinze anteni izisamira. Ngo iyo utazamuye icubahiro kujya ubaho usamiriza radio yawe ntiwokumva. Rero umuntu utazamuye amenye ko anteni yiwe ntimeze neza. Sema haleluya! Ngo arangize Andrea aza kubwira Yesu uti nyabu n'abantu basezerere batahe. Yesu aramubwira ati mugende mubicaze muhagaburire. Andrea ati no. Ngo aza kubwira Filipo tuzi ibintu umwigisha avuze tese nibiki. Aravuze ngo twicaze abantu tubagaburira. Uzawumva nabi Andre reka nje kumwibariza. Ubwiye Andre yagute ndamubwiye ngo mwicaze abantu mubagaburira muri ubu butayu baragike. Reka tubaze Yudaga wenda wasanga hari udufaranga tukuriraga indogobe tukaja gushaka uko abantu bamere. Ariko aramubwira ngo cakora hano ngo hari imigati itanu n'amafi abiri. Yesu ngo yamamubwira ngo ibyo birahagije. Muzamubwira se ngo Petero yaracecetse. Yaramubwiye ati se wize imibare. Bihagije gute imigati itanu? Ni ukuvuga ngo Abayuda barimo babarabagaba ibihumbi bitanu. No, batavuze abagore n'abana. Kandi komantere za Bible zazivuga neza. Zazivuga ko hari umumama wari wahaye umwana we ngo imigati itanu n'amafabi. Tukurikire Yesu tagira gahunda wozo sonzo sujyaho uzutufataho bwe. Minota yanjye irashize. Ako ndafashijwe ba. Nuko ndanezerewe. Semeni haleluya. Ngo arababwira ngo mugende mubicaze mubizane hano ngo barabizana ngo arabishimira. Buri Imana ikunda ko dushima. Muregeze mbabwira ako kantu. Semeni haleluya. Imana ikunda ko umuntu ashima ngo arangize kubishimira. Arangije kubishimira ngo arabibaha. Tiyabicagaguramo. Arababwira ngo buri muntu azaza afate. Noneho nzantangazwa namwe mwotangara. Mureke mbabwire kino kintu. Ese muzamutekereza umuntu watoye ijya kabiri tibamuje tese amafarashize. Uko amafara arangi akabasubiza ati nsizeho abiri. Urumva bari inyuma bari bameze gute? Baruko barimo barangiza nimba hari ikintu gisigaye ngo arabaha ngo barajya ngo barasigaza. Bwana sivyo sana. Ngo barangije gusigaza
ngo Yesu arababwira ngo mwegeranye byasigaye noneho ikintu cyashimishije yaragiye kubigisha ngo nimba umuntu afite duke azanyugwa natwo namara dushimire asharinge nabandi bwana sivyosa yaraje kubabwira ngo byabindi bikeya mufite muzamubanza mubishimire nimurangiza kubishimira mubisangire nabandi birakwiriye ibyo ngibyo birahagije atukuzwe sana ngo buce abagabo bahaza imigati ngo bamavuga ngo bazogarukesha Yesu ngo bashike bareba basigaye ati mwebwe mukunda gusigara niki cabaye tuzi imigati hari aturiye n'amafi kureya Yesu niho wagaburiye abantu amafi n'imigati ibintu bitajanye worisha imigati fi n'ibintu gabitajanye ariko abagabo barabiriye abagore bakazatekera uduce tw'imigati n'amafi bajana bashira abana ngo bakazabwira abagenzi babo basigaye ati mukunda gusigara tiniki cabaye tituza amafari hariya n'imigati byagenze gute tesejo murasubirayo titurasubirayo ngo bazinduka bagenda ngo baje gushaka umwigisha muzamwumva ko bibirinzi ivuga ati baramonye baramaze tese mwigisha ko twakubuze wari wagiye tininje mushaka cyangwa ni ya migati na ya mafi nukuvuga ngo abantu babagabo bama bihagararo atari kurumva abantu babagabo twoza gushaka imigati hano toyaje ni wowe dushaka tininje mushaka ati voilà mwigire hafi Semeni haleluya. Ngo arabaganiriza natangajwe nayo magambo. Ngo abari baje uwo munsi bazabaza abo bazanye uwo munsi. Tese yabagaburiye sangahe. Timukarambigwe mwebwe. Bora sivwa. Ya. Ati niki. Muzamurambigwa kubera iki? Ati nuko yatangiye ejo. Mwihangane. Bona sivwa sana. Yesu. Numugabo ukomeza imfuruka muyandi magambo Yesu numugabo uzudushoboza hajya hose tunaniwe tukava kwitumbira tugatumbira Yesu akatubera byose mwakire ijambo ryimwe bana sifiwe sana fashishwe Arakantu njya mbona kuri social media kavuga ngo nta rukundo rubaho ngo nkurwo dukunda ibiryo bakavuga ngo ifunguro rya none ngo ifunguro ridutunga none muri rya sengesho nyine data wa twese uri mu ijuru hazama ko kantu kavuga ngo nta kuntu bari kwibagirwamo akantu kajyanye no kurya kubera ko nta rukundo rubaho nk'urukundo dukunda ibiryo bariya abagabo icyabagaruye cyari gifite ukuri cyari gifite ishingiro haleluya ubu nyine tugiye tuvuga hano ngo umuntu uza mu materaniro umutsima ni inyama zimeze neza ni amata konje utashobora ibyo ni agafiriti k'ipirawo hafi aho ngaho fanta hafi bikajyaho muri porogaramu wureba isi yashi mwaburaho mushira abantu amen ariko ni byiza cyane kandi Petero ndamukunda cyane mureke dukomere ijambo ry'Imana mashi arakoze cyane Imana yo mu ijuru muha umugisha mwinshi cyane kutuganiriza amagambo meza y'ubwenge y'urukundo rw'Imana Yesu ashimwe cyane urukundo ni rwiza cyane n'abanyarwanda baravuze ngo kunda ugukunda. Ukundo ni rwiza cyane rero dukundane
bibiri ikavuga ngo rutwikira ibyaha byinshi. Amen. Imana imuha umugisha mwinshi cyane. Arakoze cyane ku magambo meza atuganirije. Hallelujah. Tugiye kwakira umwigisha wa kabiri ariko gasinzira ngwino. Ngwino kuri piano. Tubanze dusirimbeho gatoya hanyuma k'iminota nk'ibiri. Hanyuma twumve umwigisha wa kabiri. Siko kwiza? Eh? Siko kwiza? Kuriya iyo wumvishe ijambo ry'Imana rikika. Ukaryumva neza rikika. Tushireho akantu nyine kukuri herekeza umeze nko kuri umutsima wa marantu usomere cyangwa turinzeho kamata urumanze mbese muri maki intu ndi babimeze neza none wamaze kuregera curange curanga nta muririmbyi gacuranga ari nese ni uririmba eh nafatwa ririmbe nadafatwa no ariko acurange tu tusirimbe hute ngwino haleluya haleluya amaraso ya Yesu akoze ikintu haleluya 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 si yabizera Hallelujah, hallelujah, yes.
uzamure ibiganza ntere haruru. Haleluya! Top! Mwongera muzamure ibiganza ntere haleluya. Haleluya! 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 Twongera tuzamure ibiganza. Nukuri Yesu azaza. Yesu azaza. Yesu azaza. Yesu azaza. Yesu azaza. Wigire nabi, wigire neza, Yesu azaza. Umunsi umwe tuvuye mu gitaramo Musanze muri Fosco ya kwa Pasteur Désiré twazinze amapantaro agera nkaha sa nabi n'uyu wacu mudamu umwe bita Kirabo aratureba twari tugiye guca nkiwe tukamera nka neza tukabona kujya kurya navuga ngo nukuri ati mwogere wanjye kubera iki mama urabona ukuntu Musa urabona ukuntu twasagana ako nta mutima mubi yari afite yararimo inshuti yacu cyane atore ndagira ngo aramuze ashimwe Yesu wadufashe akatuzaniwe mu rugo akadushyira mu byiwe Yesu nashimye umugabo cyane Yesu umugabo cyane tumukunde cyane kasaba umukozi w'Imana atambuke Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Shimi Imana kuba mu bikari byayo ndetse no mu ihema no muri uyu munsi yaduteguriye ngo tubunezererwemo iby'agaciro kuri nje ndetse no kuri mwe mwagabanye ibyiza yaburemeyemo kuri uyu mugoroba. Nciye bugufi imbere y'ubuyobozi bw'itorero kutugirira icyizere mukaduha uyu mwanya. Nkunze kubivuga kenshi, icyizere ntabwo ari ikintu gitoya, kukigirirwa ni amahirwe atagira uko angana, ariko kandi kukibungabunga ni ikindi. Rero babyeyi, duciye bugufi imbere yanyu tubashimira kubw' uyu mwanya nk'uko muvandimwe avuye kubivuga. Ntabwo twavuganye n'ubuyobozi bw'itorero, niwe bavuganye, niwe baziranye, ariko kuba mwaranyemeye mutanzi ushize ibutare narababwiye ngo kumpa umwanya nkavuga batanzi ni nko kugeza nukureba ko ibintu zokunda. Rero duciye bugufi kandi dushimira n'Imana ifite abana babiri, ibindi Imana iduhana umugisha. Shimiye abo turi kumwe mwese, yaba bari muri iyi nzu n'abari hirya yayo. Numva nuzuye ijambo riremereye muri iki gihe, ariko kandi riri ngombwa ko muryakira.
tugiye kuganira ijambo rivuga ngo umuriro w'Imana ntukazime muri wowe cyangwa ntukemere ko igicaniro cy'Imana muri wowe gicwekera. Ubundi Petero yandikura urwandiko muhaye mugenderaho tema ivuga ngo twegere Imana iyo yamaze kutwegera ahubwo turi mu kuyigenda ruhunge kandi intego yo kutwegera kwari ukutumara ico kazuba amaze kuririmba ngo abatari bafite amaguru yo kwiruka kuntungura n'inuma noneho tugendane Yesu we gitambo kizima tumutambe. Umuririmbyi araririmba aravuga ngo Uwiteka umucamanza utabera iyo mbonyeho ayo maraso ntabakinyise bizoza ntabakimbarira mu gisekuruza mvukamo ahubwo atangira kunyita umwana we. Rero tugiye kuganira umurimo w'ubutambyi kubakiriye Yesu Kristo. Bundi umuriro ku gicaniro watanzwe rimwe utangwa ku ntego imwe yo kugira ngo igicaniro cy'Imana kize gihora cyaka abantu batangeho ibitambo byoswa n'ibikongoka ariko kuyikorera gushimwa nayo. Ariko muri ibi bihe turimo bigoye abantu benshi umuriro w'Imana warazimye muri bo bajana umumbunda kurahura kubandi aho kugira umuriro w'Imana muri bo bafite uva hanze muri bo kandi umuriro wo hanze nuwo kota ariko nta wo kotaho subiyemo. Umuriro wagiye kurahura nuwo kotaho woze imisaha n'isa woze mutaragera no kumbabura yawe ariko wowe nta wo kotaho. Nyamara Imana ibintu byose yakoze zari byiteka kuko umuremyi wacu nuwi rero idukeneye guhora twaka. Ubundi ntabwo twakagombye kuvuga ngo amateraniro uyu munsi yagenze neza ngo twafashwe ahubwo twakagombye kuba dufashwe burya cyagiye tuzatuvuga ngo byagenze neza ni ikimenyetso cyo kwirega ko hari igihe tuba twakuyemo inkwi muri twebwe. Aigi tarechi mana ekangungireho kugimba baziza we kera wa ramene we nonu nonu hishe amazi na maraso amazi maraso mu rubavu rwawe yo mu rubavu rwawe inkiza uburyo bwombi inkiza uburyo bwombi uruba zarwiza nimbara gambiza byo ibyo twokora byose ibyo twakora byose nagahinda gasaze nagai amari yo se ni jasho Jose ni Jose
wacu nzanye mu ntoki dore na kwingi sinabasha kwikiza sinawa ndagushaka ubuntu ndagushaka Barewi bice bitandatu murongo wa gatanu turasoma nuwa gatandatu hanyuma kazuvuze kuturebera abarewi nubundi gice cy'icumi murongo wa mbere nuwa kabiri Bibiliya iravuze ngo umuriro wo kugicanira uhore waka ntugasinzire umutambyi aje awushiramo inkwi uko bukeye awushiremo igitambo cyo koboswa igice cyose mu bwoserezo bwacu awoserezemo urugimbu rw'ibitambo zuko bari amahoro gatandatu waravuze ngo umuriro wake kugicaniro urudaca tugasinzira bibiri ijambo ry'Imana ryo riravuga ngo umuriro wake tukagira ubwo uzima abalewi 10 umurongo wa mbere n'uwa kabiri Nadabu na Abihu bene Aroni Nadabu na Abihu bene Aroni benda ibyitorero byabo bashyiramo benda ibyotero byabo benda ibyotero byabo bashyiramo umuriro bashyiraho imibavu bayosheshereza imbere y'Uwiteka umuriro udakwiriye uwo atabategetse kabiri imbere y'Uwiteka hava umuriro urabatwika bapfira imbere y'Uwiteka amen kasubiremo Nadabu na Abihu bene Aroni benda ibyotero byabo bashyiramo umuriro bashyiraho imibavu yabo bayosheshereza imbere y'Uwiteka umuriro udakwiriye uwatabategetse imbere y'Uwiteka hava umuriro urabatwika bapfira imbere y'Uwiteka Petero wa mbere ibice bibiri ndasoma njewe umurongo wa gatanu n'uw'icyenda nitumara tuganire Bibiliya iravuze ngo namwe mwubakwe nk'amabuye mazima kugira ngo mube inzu y'umwuka n'ubwoko bw'abatambyi bwera bwo gutamba ibitambo by'umwuka bishimwa n'Imana ku bwa Yesu Kristo icyenda aravuze ngo ariko mwebweho muri ubwoko bwatoranijwe abatambyi b'ubwami ishyanga ryera n'abantu Imana yaronse kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'iyabahamagaye ikabakura mu mwijima ikabageza mu muco wayo witangaza kera timwari ubwoko ariko none muri ubwoko bw'Imana na kera ntimurakababarirwa ariko none mwarababariwe amen navuze ngo tugiye kuganira ijambo rivuga ngo umuriro w'Imana ntukagira ubuzima muri twebwe abakristo benshi bahimze umuriro nka bene Aroni tubaheruka ari abanyamasengesho tubaheruka ari abaririmbyi tubaheruka ari abavuga butumwa beza tubaheruka ari abahanuzi beza ariko twabasigayeho nk'ikirondwe ku ruhu kitaza kimenya ko inka yabazwe umuriro bari bafite muri ico gihe ubaherukamo warazimye birahurira undi wabo w'amakara utaruva kuma Bibiliya izimbwira makuru mu gice cya 15 cy'itangiriro
Imana ibwira Aburahamu. Aburahamu amaze kurota inzozi z'uko azagirirwa neza n'Imana, urubyaro rwe rukangana n'inyenyeri ziri mu kirere. Imana imutegeka kosa igitambo, imutegeka uburyo acagaguramo ibitambo, ngo usivye inyoni zo zitari gucikamo, ngo inkara amubwira ngo uzitememo kabiri, ngo hanyuma ngo ucane umuriro uzishireho, hanyuma ntusinzire. Ubundi ubwoko bwa Isirayeli ntabwo bwabaye imyaka 430 kwa Farawo. Oya, iriya myaka irimo imyaka Aburahamu wenyine ubwe yasuhukiye mu Misiri, iriya myaka irimo imyaka Yozefu yabaye mu Misiri, hanyuma bariya bene se basuhukiyeyo inzara ibishe, Bibiliya izimbwira ngo byatwaye imyaka 120. Ariko byakomotse ku kuba Aburahamu atarabaye maso ku muriro w'Imana, ku gicaniro c'Imana. Ngo yabaye maso umwanya ngo akazahungiza, agakubita ibikona, agakubita inkongoro, agakubita ubusambanyi buhabuza, agakubita ubwibyi buhabuza, agakubita uburozi buhabuza, igihe asinziriye biramwinjirana. Imana iramubwira ngo ibyo ukoze kubera icyo gusa, ubwoko bwawe buzaba ubusuhuke mu kindi gihugu, ngo kandi bene icyo gihugu ngo bazabakoresha imirimo y'agahato. Ngo turi mu buretwa bivuye gusa ku kuba twarahunikiriye. Umuriro w'Imana warazimye muri twebwe. Mbese umuriro w'Imana uracaka muri we. Mamavuta morenaka, mwami waje, ukuzaza uzambone, mwami waje. Itandukaniro ry'abakobwa b'ibipfu n'abanyabwenge si ikibazo c'amakorema c'amatara, si ikibazo c'ibitoro, ikibazo gusa cari rizavu. Abakobwa b'abanyabwenge bari bafite amavuta ya rizavu yo kuza gukoresha igihe ayo bafite ari bushire. Ab'ibipfu bari bafite gusa yo gukongeza uwo mwanya, batazi igihe umugeni azazira. Dufite abakristo twatangiranye urugendo ariko uyu munsi bari mu migina. Dufite abakristo twatangiranye urugendo ku Gasambi, uyu munsi bari hano kamagene bahabanywa amacupa. Dufite abakristo twatangiranye urugendo, umuririmbyi araririmba ngo tulipoanza safari tulikuwa wengi sana, twari benshi. Ariko bamwe niyo n'abakobwa b'ibipfu bahagurukanye gusa amatara y'amandiko, bagurukana gusa amatara y'igisirimba, bagurukana amatara atobambutsa Yorodani, nyamara umugeni ntaraza wadukoye amaraso y'igiciro. Yesu aza, yaraje kumara imirimo y'ubutambyi, bakora handover na Yohana. Yohana amaze gufungwa aravuga ngo uhereye kera kose ubwami bw'Imana buratwaranirwa, ngo kandi intwarane zibugishamo. Arababwira ngo ibyahanuwe n'ibyahumetswe none birangiriye aha ngaha, nje kubisoza. Umurimo w'ubutambyi uvanwa ku gatuti, umurimo w'ubutambyi uvanwa ku musozi runaka, Imana iwenyegeza umuriro muri twe. Ni nacyo gituma umunsi wa Pentecost usohoye. Bibiliya iravuga ngo ibirimo iby'umuriro biboneka ku ntumwa. Semeni amina. Ngo bakora ku muntu gusa bakamusharinga, bakamubwira ngo fungura Bluetooth, reka tuguhostinge natwe tuguhe kuco twakiri, ngo bakamurambikaho ibiganza ngo kuzura umwuka w'Imana ngo buzuriye muri cya cumba cyo hejuru. Yesu ngo aze azazanye umurimo w'ubutambyi wuzuye. Abaheburayo wanditse igitabo cy'Abaheburayo aravuga ngo uwo araruta ubutambyi bwa Melekisedeki, ngo araruta narya amabwiriza arya twebwe tutaza twubahiriza. Abatambyi bari barabwiwe, usomye kino gice cya gatandatu, bari barabwiwe ngo umutambyi cya mbere ngo azayambara ikanzu ryera, umwambaro we ntukabonekeho ikizinga, imbere yambara kandi ikabutura nako kera. Ibyo nkaho bidahagije,
mbere yo kubatambira igitambo azabanza yitambira igitambo cyo kwiyeza ibyo ngaho nabyo bidahagije umuzirika mayogi n'umugozi ku kuguru kuko hari igihe yogera mbere ngasanga atihannye uko bikwirenka mutsindayo ariko Yesu ngo yinjireyo ngo akurayo umwenda wari ahera na hera agira ngo twese tuzigerereyo tuba batambyi muri ubwo bwami natwe Bibiliya yavuze ngo Imana ibwira Aroni n'abahungu be arababwira ngo umuriro wo kugicaniro muzamaking sure ko muhora mushiramo imyase yumye ngo kandi ntiyakabureho igitambo ngo ibintu urabyabyo biza bishiriraho ibyaha byaba base biza bishiriraho umuriro w'Imana tukagira ubusima umunsi umwe abahungu biwe mu gice cya cumi twasomye ngo barasinzira umuriro urazima ngo umare kuzima biga mayeri yo kujijisha se bagira ngo barajijisha n'Imana wo dukubita maske twe tukagumba kukubariraho wahoze wo tujijisha twahura tukavuga ngo umuntu w'Imana ariko kubera ko turi mu mwaka w'imbabazi ubundi wakagombye kuba nawe warapfuye ariko nubundi tugutunze uri intumbi igenda baswahili bazavuga ngo ni mzoga unayotembea uri intumbi igenda kubera ko Bibiliya yarambwiye ngo bamaze kwihimbira umuriro wabo ngo bafata amakara barakomeza ngo barongera bapuriza imibavu ikwiriye ngo Aroni ngo ahagere ngo agira ngo niko byahoraga umuntu azasirimba tukagira ngo turacabana turi mu rugendo rumwe umuntu azabwiriza tukagira ngo turacabana turi mu rugendo rumwe naho umuriro wazimye kera n'ibipapirano n'ibintu yihimbye icyo nsaba tugumane nibanku iri ni se Igitangaza si Petero wihakanye Yesu igitangaza ni ukumwihakana ukamwihakana bwa burundu igitangaza si ubusambanyi igitangaza si ubwibyi igitangaza si ukugwa muri birya byose tugwamo igitangaza ni ukuba mu buhenebere n'igomwa ry'iteka Dawudi tuzatumubona asambanya muka Uriya ndetse akagerekaho n'icyaha cy'ubwicanyi ariko Imana izimwira ati kavuga ngo mbonye umugabo ufite umutima ashaka umutima nk'uwanje umutima nemera kubera iki yazaga kugwa mu cyaha agasubira ku gicaniro akongera kose ibinure agatwika ibyaha akavuga ngo njyewe munyabyaha semeni amina narababariwe kose Dawudi yari umuntu nkatwe iyo batugaragariza weakness ziwe no kutugaragariza ko natwe nubwo twakiriye Yesu umwami n'umukiza ariko dufitemo igice cy'integenke ico gice cy'integenke kugishobora si ukugitwikiriza ubumuntu bwawe kugishobora ni ukugitwikiriza amaraso ya Yesu akuraho ibyaha Dawudi ngo Nathan amaze kumubwira ibyo yakoze ngo yigaragura hasi aravuga ngo Mana umbabarire intumbi y'umuntu umbabarire inyama y'umuntu umbabarire ico nakoze ariko dufite abantu batameze nka Dawudi bakiri mu ngobyi ya Edeni bihimbiye ibicocero
nyuma yo gusambanuza ubakoraho bakakubwira ngo njewe ngo warambonye ngo waruhari muri roja aho narinde ngo njewe ngo naribye ngo waramfashe ngo bavuze ngo naramwe ngo twarasangiye ngo wabivuze yarahari umwuka wa Adamu na Hawa bari mu ngobyi ya Edeni ngo bamaze gukora icangwa n'Imana ngo Imana yamubaza akavuga ngo si njewe ni umugore wandemeye umugore nawe ngo n'inzoka muriro w'Imana ntukazime ntugakundire ko uweke Bibiliya iravuga ngo Imana ngo ibonye ico bakoze ngo ibatsindaho ngo imare kuha batsinda ngo Imana narayihebye ibwira Aroni ngo turirira abo bahungu tubaririre nza ntekereza iyo nsomye iri jambo nkavuga ngo none nanone tuzorekera imwe na rimwe guhamya abantu kukiriyo kubera ko bamwe ntituzi umuriro bakongeje niba ari uw'Imana cyangwa ari umurahurano guhamya umuntu tukavuga ngo aragiye mu ijuru ariko Imana ihaye iduhema ikavuga ngo uyu nguyu ntimuzi aho agiye yari yarahimbye umuriro nka bene Aroni nkazaga mumubona aririmba n'umuhogo gusa ariko akanwa n'ururimi yabisize muri Egiputa ni mukaroti yavuye isodomu na gomora ho nzu ubutinganyi ariko aracyakunza ibinezeza byawo bitekerezo n'ubwonko niyo bikiri ariko Imana idukeneye kuba batanzi mu cimbo tugahora dutambira ubugingo bwacu birira vuga ngo umuntu nashaka kunkurikira yiyange yikorera umusaraba we kwiyanga n'ukwanga jewe wa kamere n'ukwanga ubusambanyi ishari iruba bimbamo nukwanga ubugome nigomwa ryirya ryose ryavuzwe riri mu rwandiko Petero yanditse kubyanga kikorera umusaraba wane mvuze ngo pisemo guhora nezwa piskwemo pisemo guhora nezwa pisemo guhora nezwa ariko uyu munsi haje inyorosha cyaha abantu buriya umuntu utazu clearing amabills munzu utaza wishura amazi n'umuriro utazi current iza yishura akaryama akabyuka akarya azabona gusa nta kibazo ndetse yakina no gusa kuzinduka bakamuha fe azabona nta kibazo dufite abakristo benshi bari irresponsible ubuzima bwabo bwose bafite abatambyi bo kubatambira Bosco ugiye gusenga usengere Bosco nagize ikibazo taba irresponsabilité totale Imana itanga intervention ku bantu bayo ariko ntizitanga umusada ku bahenebereye Bese uracyafite igicaniro muri wowe cyangwa waradufetse ufite umuriro murahurano utari uw'Imana kuko umwuka w'Imana ntuba hanze uba mu muntu ukagaragariza ibimenyetso hanze ariko abakristo benshi barahuye umuriro hanze abandi badashobora kotaho Bibiliya iravuga ngo nuko niba babona imirimo yanyu myiza bahere ko bavuge gute bashima Imana habe nubwo ngo babatuka bakabagaya ariko nyamara mutungikije benshi nubwo batazabibabwira mu matamatama bazabavuga ngo bari abagabo kuba turyama tugasinzira babifite mu ruhare Bibiliya yavuze ngo mu rwandiko Petero yanditse ari naco gice muha mugenderaho yatubwiye ngo mwubakwe nk'amabuye mazima Eliya ageze ku gicamunsi agiye gutamba igitambo ngo afata amabuye azengurutsa ku gicane Imana idukeneye kubakanwa na Yesu we rutare rutanyeganyezwa natwe tubuye ngeshi twiwe twebwe tubuye duto dusara bwayi dukomoka ku rutare twubakane nawe hanyuma mu gihe twitambira igitambo coswa kigakongoka tube turi kumwe n'uwo watanzwe rimwe rizima
mwanditswe w'Abaheburayo aravuga ngo dore twari dufite byinshi zo kubabwira ariko kubera ko mwabaye ingumba z'amatwi mudusubiza inyuma kubigisha kwihana imirimo ya kamera ipfuye ubusambanyi ubwibyi n'ibindi no kurambikwaho ibiganza no gusengera abarwayi ngo ibyo ngo twari dukwiriye kubibabwira tubibwira abana ba bebe spirituelle bakinywa amata afungwe bataragera ku kigero cyo guhekenya amagufwa bari kumwuka nadukundira tuzabibabwira none yatwemere ngo tubabwirire mwenyegeze umuriro wa muriro tukagira ubuzima kuberako muriro wawe nuzima urashira muri danger uruzaro generation urukigi rwawe ruzogukomokaho kandi si uruzaro gusa natwe bo muri iki kinyejana cyawe kuratuvunisha kubera ko umukingi wawe jewe ntaco no gukora buri muntu wese imana yaremye amuremanye tasha none kuratuvunisha ngo duterura hawe na hatu enyegeza huri nanje nenyegeza ibirimo iby'umuriro bikurure benshi baze kuma mwuka w'imana ugaragare muri twe ibishashi byawo bimurikire benshi n'abari kure mu mwijima bifuze gusa natwe igituma tubari tuza twizura na za boîte de nuit amakarisa ntiyuzura nuko bamwe muri twebwe n'ubundi tubana nabo muri zo boîte de nuit bazaba buri mpamvu yo kuza kudusanga hano taki je nabaye hanze ikarisa imyaka myinshi sangira n'abantu bari bamo abaririmbyi abayobozi b'indirimbo abashumba kimwe mu rwitwazo rukomeye nagiraga rwatumaga ntaza mu ikarisa rwaruko gusangira nabo bantu inyota barayikura he yo kuza mu nzu y'Imana n'ubundi turi abasambanya babo baragira inyota bwoko ki dusangira icupa nubwo twe tujijisha tugashira ko kahejuru n'irindi cupa hasi zaramenyekanye zaramenyekanye ni bitaramenyekana zamenyekana uzodukwepa tugira ngo turacabana ariko imana yo macho ya bwana yaona pote aza kubona iri yuzuje uyo mwanditsi Yesaya aravuga ngo ni imana izibona urushishi mu mwijima hantu ure ikarubonera iri muririmbyi muhimbyi wanyu wa hano arahimba aravuga ngo nizirebe ingumba ikamubona mu ruzaro rutagira ingano habe nubwo uzodukwepa ukenyegeza buje ukenyegeza ukazuka gira ikigurumira abantu bakaza bakavuga ngo agira icuma maze asengera abarwayi bagaki haijalishi siku ya mwisho Biblia inasema ya kwamba atawakagua kondoo na mbuzi avuge ngo nimwinjire mu rugo namwe mumva imbere mwankozi zibimwe sinigeze kubamenya umuriro mwakije wari uwanyu ntabwo wari uwanyu narababariwe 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 Nicho gituma zajamushima zavuki winko akose ni amiga narachunguwe kuguru kudurwe ariko mwebwe mu bwoko bwatoranyijwe Kera ati mwari ubwoko Kera ati mwaka wabariko Kera Semeni amina Yesaya aravuga ngo habe nubwo Isirayeli atatuzi Abrahamu tatumenye Yakobo taruhe atwemera Ariko uri data wa twese tuzadutambira hamwe Semeni amina Amen Nanje munyabyaha Nanje munyamahanga Nanje wabarwaga kakabwa Je utari wemere kwegera umusozi Siyoni wanyinjije ahera nitambira ibitambo uko bwije nuko bukera ariko se uri mu kubitamba bigasha cyangwa n'ubundi biri mu kwinukana usambanye warabushiririje burashirije
cyangwa na makaruno uza hano gufata penikira ubwibyi warabushiririje burashira muri wowe ishari wararishiririje rirashira muri wowe wararitanze rirashira muri roho imana tukazime muri mwe kuko muri ubwoko ishyanga ryera yitoranyije kugira ngo mube abatambyi n'abera abishikirwa mu bwami bwawe Pawulo yandikira Abatesalonike arababwira ngo nuko mwirinde ikibi n'igisa nacyo mwirinde ikibi cyose kimwe n'iki Pawulo Petero yanditse ngo igomwa igomwa riravugwa ngo ni ubugome bwose ni ikibi cyose ikintu cyose umuntu agambi ubundi ubugome n'ubunyeshamba kuba umurebere ku butegetsi buriho niko kugomera ubutegetsi igomwa rero ni igihe imana yatanze umwana wayo wapfe kubw'ibyaha byacu n'icyaha kirya umukurambere yari yarakoze ariko tukanga kwiyonkora kuri uwo mukondo tugakomeza kuwonkeraho nibwo bugome umuririmbyi araririmba aravuga ngo abantu batihana ngo bazabongera kumubaha n'umuruho munini kumubabaza mwase mu ntoki igicaniro cyawe kiracaka cyangwa icotero cyawe carazimye n'abaza kukotaho amasazi n'ibindi byose bizabiza bikagwa ku mayezi y'ibyo wakagombye gutamba aho kugira ngo abantu bakuboneho ibyo bogusoromaho bakabona ibigutuma Yesu ngo mu gitondo kimwe ngo avyutse ngo abone igiti ngo ashonje ngo yibwira ko yogikuraho ngo imbuto ngo kubera ukunta amababi yacu yari ameze ngo yibwira ko cokwera ngo kigeze asanga ngo ni bure nta kintu na kimwe gifite ngo amakibwira ngo utazagira undi muntu ujijije guhera no wume guhera mu misi dufite abakristo benshi bameze nka Yakobo ijwi nabaririmbye ninga iyo ubarebye uzubona ari abakristo ibyo yabiyambitse by'intama kandi ari ibiru iyo ubakoze uzubwira ngo nyine ni abakristo Isaka abwira Yakobo uko mbaye numva ijwi ari umwana wanje Esawu ariko nakora kubwoya kumva ufite icoya nyine nk'icacoya azabwiriza tukumva nyine ni umuvuga butumwa ariko ibimuvamo ni ubumara bw'inzoka y'ubusagwe ninshira tambutobera uwo basoroma uzogirira abantu guma ubukristo ntabwo ari inyito ubukristo ntabwo ari dimanche ubukristo ni ukububa ubukristo ni lifestyle ni ubuzima bwa buri munsi day life uryo ubayo nuko abantu bakubona bakavuga ngo uyu ni umukristo ko je ni umukristo bora mbiyamya nawe kiwuko cyose cyase je ni umukristo ngo Yakobo yongere kugabana umugisha wiwe umunsi yemeye ko ari umuriganya ariganyije mu kuwe nawe kugira ngo ube umuririmbyi mwiza ube umuhanuzi mwiza ube umuvuga butumwa mwiza umunsi uzemera ko umuriro wawe wazimye ukongera kukubwira Imana ngo enyegeze enyegeza ca gicaniro cahoraga muri je kurya nazaga numva indirimbo zikantera kwihana kurya nazaga numva ijambo rikantera kwihana ongera wenyegeze umuriro w'Imana tukagira ubuzima murimo ivu ryanyu rizotse benshi muzamumva amakuru ya Samweli ngo ko bataye intumbi yaho yari ashinguye gusa akabazuka inyuma mwene
bene data yabivuze ese imana nabantu bo kwibukira ku kimaze abaturanyi bawe uzubabonesheje birizi vuga ngo turi umudugudu ubatswa hano ku mpinga turi umunara urutwa MTN na Airtel umuntu uri kura aza tubona ko uri kuri jari ngo kandi uyu muntu acanye itara ngo ntaho ukindi kintu abagamije ngo ntabwo yugaruka ngo yongera ritwiki ariko abakristo ba none bicano byabo imana yarabyakije muri ngo bamare bafata urengeti bazirikaye bazana kabindi bashira hejuru urumuri rurabura abaturanyi bawe bazabota ku muriro wawe umuryango wawe uzabota ku muriro wawe mukasa ukora bazabota ku muriro wawe cyangwa nawe wawe warazi mwakire neza ijambo katwongera ijambo ry'Imana mashyashya tugiye kugana ku musozo dusenga ariko twagira ngo tubanze tubashimire Yesu abahe umugisha amen muri abigisha beza kabisa siko mwebwe mwabyumvise tuzongere tubatumire bagaruke ngo ijwi rya rubanda ngo ni iry'Imana niko niko abahanga bavuga turabashimiye evangeliste Kamusore na Bizoza magize neza ngo tubaye inshuti n'ubundi kugira ngo turusheho kunga ubumwe bwo muri ubu bwami bw'Imana munyemerere dukomere Imana amashi ndanabashimiye mwebwe mwese mu by'ukuri gutanga umwanya wanyu kugira ngo tube imbere y'Imana twumve ijambo ryayo insanganyamatsiko watubwiye zirakomeye cyane Pasteur Muragizi twakwishimira akazi neza Imana igumugisha n'abashyitsi mwese murimo hano sasa hari concept maze igihe ntekerezaho ariko birasaba ko nzayikoraho ubushakashatsi kugira ngo mbyumve neza ni ikintu cyitwa iri jambo tumananye igihe ugomba ngo umuriro watse duhora n'imiriro yaka ariko itagira impinduka mu buzima bw'abantu nawe mujya mubyumva tubivuga nanjye ndabivuga hano ngo noneho uyu munsi umuriro watse ariko uyu muriro ukaba udashobora no gutuma n'umuntu arenza iminsi ibiri akiri muri wa munezero w'agakiza wakira hano umuntu yagera hariya ukagira gute ugahita ushima sinzi impamvu ariko ndimo ndabikora ariko umwuka yanyongereye ikintu kimwe umuriro mwiza waka ntabwo ari uyu nguyu wo muri rusange nuhera mu muntu umuntu akatsa umuriro muri we amen ariko ndi kubikoraho ubushakashatsi ahari wenda hamwe no gusenga no gusoma ijambo ry'Imana kandi njyewe nangiye gutegura umutima wanjye ngo mutima wa Jacques cyane umuriro muri Jacques amen haleluya reka dukomere Imana amashyi bene data umuriro umufasha wanje yacyanye sinawota pe sibyo n'umuriro abapasiteri bagenzi banjye barwanye bakawucyana igihe turi kumwe numva ikiyengera cyane nanjye ngashuruga mu gihe nagize imbeho ariko umuriro uzana impinduka utuma dutera intambwe n'umuriro umuntu yacanye muri we nasomye amagambo mu gitondo ndananirwa mu mutwe nyatekerezaho y'umugabo witwa Sawuli mu gice cya 15 mu gitabo cya mbere cya Samweli amen Imana yamubwiye ibintu biri clear bisobanutse ngo nibutse ko abamaleki bagiriye abisirayeli nabi none umaze kwima uri umwami wa Isirayeli haguruka haleluya muraho neza umurongo wa 20 ugende ubarimbure ntubagirire imbabazi ntubabarira abagore ntubabarira abana ntubabarira impinja ntubabarira inka ntubabarira intama ikintu cyose cyitwa icy'abamaleki uzahura nacyo uzakirimbure arahaguruka aragenda ahamagara ingabo nyinshi cyane yari umwami arazijyana ndashaka kubabwiramo ikintu kimwe nizemo niturangiza dusenge dusoze haleluya ndashaka umwuka yanyongoreye ngo ikintu cyitwa
umwuka wo guhora abantu bisobanura utumye abantu basinzirira no mu rusengero aho kugira ngo umuntu amenye intege nke agahorana icyisobanuro agahorana icyisobanuro agahorana icyisobanuro kandi abakristo ubu ntituburi byisobanuro dore bimeze wa mwuka wakoreye muri Sawuli mbere mu binyejana byinshi mbere y'uko Yesu avuka uracyarimo kururukana no ku bantu muri 2024 haleluya amen aragenda koko Sawuli arica abagore arabica abagabo arabica abana arabica ariko ngo agere ku nka zimwe babona ni nziza intama zimwe nziza shirariya haleluya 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 ikigeretse kuri icyo umwami w'abamaleki witwa Agagi aramufata ngo reka ngo mushire ngo mujyane ngo mushire Samuel kugira ngo amwerekane nk'igihanga nka preuve nka nk'ikizibiti amwerekane koko nk'umuntu uri buze gusobanura ko akazi kakozwe haleluya imana nikeneye ibizibiti bene data abakristo bavandimwe imana ikintu ishaka ni ukugendera mu kuyubaha no kuyumvira muve ku bagabo muve ku bizibiti haleluya haleluya bwira mwene so ngo imana ntikeneye abagabo yonyine irabibonera imana ntago ikeneye abagabo ngo ibone yuko umurimo twawukoze neza reka da reka nashaka no kuvuga iki ngiki buri muntu wese urimo hano turi kumwe muri iri terano nawe unkurikiye haleluya reka gukora ushakisha kuprovinga ko ibyo wagomba gukora bagize gute wabikoze ubikore gusa ubikore mu bunyangamugayo mu gusohoza icyo Imana yagutegetse icyo ni Imana ishaka nta kindi amen umva nawe ikintu gitangaje duhaguruka dusenga ari umurongo bareka tujye muri bibiliya zacu mumbabarire ntabwo ngiye kubwiriza ariko ndagira ngo uyu murongo tuwusengeremo mu izina rya Yesu haleluya Yesu ashimwe haleluya mwarambiwe mwihangane mu gatoyi tusenge mu rwandiko rwa mu gitabo cya mbere cya Samuel igice cya 15 umurongo wa 19 amen umva iri jambo ngo Sawuli akiriyo muri ako kazi nijoro Imana yita isanga Samuel niwe wari waramwibikisha amavuta amen haleluya Imana isanga Samuel arambwira ati wabibonye Samuel wa muntu yagiye ku kazi ariko ibintu yakoze ntibibaho amen ni Samuel wa mbere 15 umurongo wa 19 irabimubwira ariko uyu murongo ushaka kuza kuvugaho ano Samuel ngo yahise ngo arara yicaye abura mahoro arashanya aratera areba ukuntu Imana yatoranije umuntu imukuye muri zero yarangiza ikamujyana ariko akananirwa kubaha ibyo Uwiteka yamubwiye ngo aragenda kugira ngo aje kumusanganira hano yarahuye nawe aramubaza aramubwira ngo none se niki cyatumye cyaguteye kutumvira Uwiteka ukikubitira iminyago ugakora ibyanga n'Uwiteka mwumve kuri 20 haravuga ngo Sawuli abwira Samuel ati ariko kumvira numvi Uwiteka mwumve igisobanuro mwumve bene uko kwisobanura Yesu ashimwe ikindi nagiye muri iyo nzira yanyoherejemo icya kabiri ni icya gatatu nzana ndetse n'umwami yagagi dore ngo yaramufite amutwaye gutya dore n'agagi nguyu agagi ni ikimenyetso cy'uko twarwanya intambara Uwiteka yavuze ko tugomba kurwana haleluya amen haleluya ikindi n'abameleki ndabarimbura rwose ariko umva iki kintu ngo ariko abantu ngo nibo benze w'intama kandi niwo wari umutware w'abantu ngo abantu nibo benze y'intama ngo babonamize iby'ibushe ngo n'inka z'iby'ibushe ngo baravuga ngo reka ngo babizane ngo tubijyane ngo ni Beteli ni hehe igi Lugali ngo tubitambire y'Uwiteka ngo ibitambo se tu
samwe muhanuzi bosi wanyimitse akazi nagakoze hacho nakoze mu byubiteka ya inzira yambwiye kujyamo nayigiyemo nabikoze nibintu nabitunganyije nikimenye imenye dore ngo yuyagage namufite haleluya haleluya niho Samuel yambwiye ngo se ngo uratekereza yuko ubiteka yishimira ibitambo cyane kurenza umuntu umwumvira nukuvuga ngo uyu muriro tugomba gucana kugira ngo uhore waka muri twebwe no kwegera rwa rutare ruzima haleluya igomba kuba iteka ryose bishishikajwe cyangwa se biyobowe cyangwa birangajwe imbere n'imitima yubaha Imana n'imitima yumvira Imana kamba sabe duhaguruke twese uhaguruke tusenge tugiye gusenga dusabe Imana kandi buri wese urisabira imbaraga kugira ngo ubuntu bw'Imana bwongere bugushoboze gucana umuriro w'Imana mu buzima bwawe buri muntu buriya azi ku gicaniro cyari kizima cyangwa cyasinziriye haleluya niba ari kizima urabizi niba cyarasinziriye nabwo urabizi reka dusenge kugira ngo dusabe imbaraga z'Imana zongere zidushoboze kongera kwatsa wa muriro muri twebwe ibiye wagiraga byo gusenga ubu wabibujijwe niki umwanya wagiraga wo gusoma ijambo ry'Imana wawurekeye iki niki cyatumye ureka umwanya wagiraga wo busabane na bene so habaye iki kugira ngo ibyo bintu bicikeho niba wariyirizaga wabirekeye iki ibyo bintu niki cyatumye ubireka amen haleluya sibyo iki cyatumye tubireka twongere twirememo imbaraga twongere twiyubakemo umwete kugira ngo imbaraga z'Imana zongere zidushoboze kandi ngamba buri muntu afata duharanire kugenda tuzishiramo umwete tuzishire mu bikorwa bya cyagicaniro cy'umuntu muri we kizongera cyake kandi cyongere kibe icimbaraga gitume ubugingo bwacu burushaho kumera na ubundi naje gusanga abantu bashobora gupfira mu materaniro kandi bayabamo buri munsi reka babwize ukuri umuntu aba mu materaniro buri munsi ariko akaba ari umuntu udafite ubuzima ariko kandi nyamara aba mu materaniro munaza mu rusengero munakora ibiteganyijwe byose mu materaniro ariko bwa busabane haleluya budahari pe udahari pe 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 reka rero twongere twirememo imbaraga uwiteka mwami Imana yacu mu izina rya Yesu turagushimiye muri uyu mugoroba none dushimiye urukundo rwawe n'imbabazi tugushimiye umurava wawe no gukiranuka tugushimiye ijambo ryawe watugeneye kuri uyu munsi tugushimiye abagaragu bawe bahindutse umuyoboro kugira ngo imitima yacu yongere yubakwe imitima yacu yongere ifashwe n'ijambo ryawe imitima yacu yongere iremerwe imbaraga tuvuye kumva amagambo adushishikariza kukwegera cyane ko ari nayo ntego dufite niyo mpamvu dusenze muri uyu mugoroba mu izina rya Yesu kugira ngo uduhe imbaraga zo kwiyambura ingeso mbi zose z'umubi nizo zituma igicaniro cyo muri twebwe gisinzira twiyambure ibinyoma twiyambure igomwa ryose twiyambure ububi bwose twiyambure gusebanya twiyambura amashyari twiyambura inzangano twiyambure kwikunda twiyambure kutumva twiyambure kudaca bugufi twiyambure ibindi bibi byose bigenda bituma bwa buzima bwo muri twebwe burushaho kuba ubunyantege nke kandi icyo umwami aduhamagarira ni ukugira ngo kujya mbere kwacu gukomeze kuje imbere gutera intambwe kwacu kugaragarire bose gukura kwacu muri uru rugendo rw'ubusabane nawe kurushaho gutera intambwe kandi Imana ibingibi ntibibe muri rusange bibe intego y'ubuzima bwa buri muntu wese muri twebwe binduka intego y'umugore wese uri muhano iyo umugabo wese uri muhano iyo umuhungu wese uri muhano iyo umukobwa wese uri muhano iyo ukomeye wese uri muhano nucishije make mu izina rya Yesu haleluya Yesu ihinduka intego y'umukire wakwibwira ko ari umukire inahinduka intego y'uwakwibwira yuko ntacyo afite icyo twifuza data ni ukugira ngo ubusabane bwacu imivuganire yacu nawe imigenderanire yacu nawe imikoranire yacu nawe ibi mikoranire y'imbaraga haleluya Yesu iyi ntego ihinduke intego ya buri muntu wese wibwira ko hari intambwe yateye mu byo kurushaho kumenya umwami wacu iyi ntego ihinduke iyo umuntu wari we wese uwaba afite inshingano izo arizo zose mu buzima bw'itorero iyi ntego ihinduke iya buri muntu wese data kugira ngo uyu muriro wacu wo gusabana nawe
wongere ube muzima mu izina rya Yesu. Duha imbaraga udushoboze ubitubashishe kugira ngo uko bwije nuko bukeye icyubahiro no guhimbazwa bikomeze bikugarukire wewe mwami wowe nyiri imbaraga wowe soko y'ubutsinzi. Uwiteka duha imbaraga mu izina rya Yesu. Uwiteka mana yacu turasenze muri uyu mugoroba kugira ngo uyu muntu wese uriwo uyu turi kumwe muri aya materaniro y'uyu mugoroba hano ufite igikorwa cyose cyatumaga sabana nawe ariko akaba yaragicitseho niko gukura urukwi muziko. Umuntu utakigira ibihe byo gusoma ijambo ryawe yakuye urukwi rwe muziko bityo umuriro ntushobora kwaka, umuriro ntushobora gukomera, umuriro ntushobora gutinda, umuriro ntushobora guhembura ubuzima bwe, umuriro uyu muriro ntushobora kumumara imbeho yo mu mwuka. Ndasenze kugira ngo wongere utange imbaraga mwami. Shoboza aba bana bawe, shoboza abagaragu bawe, shoboza buri wese kugira ngo data bongere buri muntu wese muri twebwe yongera gira imbaraga zo kuza ahuri mu ijambo ryawe, atega amatwi asoma ibyanditswe byera, yumva ikivugana nawe, yumva ikijambo ryawe rimubwira, yumve icyo ugambiriye ku buzima bwe. Muhe imbaraga zo gutsinda ubute, umuhe imbaraga zo kunesha ibitotsi, umuhe imbaraga zo kunesha byinshi bitandukanye birimo imbuga nkoranyambaga zitubuza n'umwanya wo gusabana nawe mu izina rya Yesu. Dukeneye ibihe byihariye nawe, dukeneye guturiza mu bwiza bwawe, dukeneye guturiza muri presence yawe, dukeneye guturiza mu ijambo ryawe. Ijambo ryawe ritwubake, ijambo ryawe ritureme. Duha imbaraga zo kwigobotora ingoyi zose, uduha imbaraga zo kwigobotora iyi myambi y'umubi. Haleluya. Uduha imbaraga zo kwigobotora uburiganya bwose mu izina rya Yesu. Oh haleluya Yesu. Uduha imbaraga data, duha imbaraga zo kwigobotora uburiganya bw'umubi mu izina rya Yesu. Duha imbaraga zo kwigobotora ukwikunda gukabije. Duha imbaraga zo kwigobotora imbaraga zose z'umubi mu izina rya Yesu kugira ngo tuzahuri duturize mu bwiza bwawe, twumve ijambo ryawe. Ijambo ryawe ritwubake, ijambo ryawe ritureme, ijambo ryawe ridukomeze, ijambo ryawe riducure, ijambo ryawe ridukuremo inkamba, ijambo ryawe ridukuremo ubunebwe, ijambo ryawe ritugire abantu bazima, ijambo ryawe ritwubake, ijambo ryawe ritureme, ijambo rituvugurure, ijambo riduhe imbaraga, ijambo riduhembure, riduhindukire ibiryo bigaburira ubugingo bwacu kugira ngo uko bwije n'uko bukeye dutere intambwe tugana huri Yesu. Haleluya Yesu mwami we. Yesu murengezi. Yesu nyiri imbaraga. Kuniko gusenga kwacu mwami ko muri uyu mugoroba. Kuniko gusenga kwacu muri uyu mugoroba Yesu. Uwiteka sengeye mwene data wagiraga ibihe byo gusenga, ibihe byo kubyuka akigomba ibitotsi akagenda kicara ahantu akiherera agasenga agasabana nawe mu bihe byiza byo gusenga. Ibi bihe nibyongere bimugarukire mu izina rya Yesu, byongere bigaruke mu buzima bwe. Ibi bihe yambuwe nibigaruke mu buzima bwe. Ibihe byo gusenga nibigaruke mu izina rya Yesu. Ibihe byo gusenga bigaruke. Namenye ko ariho umuriro wacu wose ucanirwa. Ah haleluya Yesu. Ndasenze kugira ngo abantu bose, abagabo bose, abakobwa bose, abahungu bose, ah haleluya Yesu, buri muntu wese urimo hano udukurikiye wariganijwe ibihe bye byo gusenga, ibihe byo kuza mu bwiza bwawe. Haleluya. Ndamusengeye muri uyu mugoroba, ndamwingingiye mu izina rya Yesu. Haleluya Yesu. Ndamwingingiye muri uyu mugoroba ngo yongere ahabwe imbaraga, yongere ashobozwe nawe, yongere agire ibihe, yongere agire umwanya, akubite ipfukamiro hasi, atega amatwi mu bihe byiza byo gusenga uganiriza abawe, mu bihe byiza byo gusenga wubaka abana bawe, mu bihe byiza byo gusenga ukomeza abagenzi, mu bihe byiza byo gusenga ukomeza abari mu rugendo, mu bihe byiza byo gusenga uratwubaka, mu bihe byiza byo gusenga tumenye imigambi yawe, mu bihe byiza byo gusenga turushaho gusobanukirwa urukundo rwawe. Ndasenze mu izina rya Yesu mu imbaraga z'uburiganya zose z'umwanzi zimenagurike mu izina rya Yesu. Zariganyije abana bawe, zibariganye ibihe byo gusenga, zibariganye ibihe byo gusenga. Abana bawe barariganyijwe, barariganyijwe. Abatambyi b'ubwami barariganyijwe. Hayi Yesu, abana bawe barariganyijwe. Garura ibihe byo gusenga, garura ibihe byo gusenga mu bana bawe, garura ibihe byo gusenga, tugarura ibihe.
Aleluya Yesu tugarura ibihe byo gusenga data tugarura ibihe byo usabane nawe Yesu wi Nazareti garura ibihe byo gusenga garura ibihe byo gusenga twongere tubikunde twongere tubinezererwe biduhindukira isoko y'ibyishimo imitima yacu birarikire imitima yacu irarikira ibihe byo gusenga haleluya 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 Yesu haleluya haleluya oh haleluya Yesu wongere uduhimbaraga haleluya reka mbabwire bene data abantu barariganuje reka mbabwize ukuri amen turi kumwe abantu barariganyijwe ku rwego rurenze urugero aho umuntu ashobora kumara icyumweru cyose adapfukamye ngo asenge Imana ariko kandi ni umugendo nako ni umugenzi uri mu rugendo rugana mu ijuru ntasenga ntasenga murabona tuzarokoka isi tuzarokoka ibibi umuriro uzaka gute uyu muriro uzaka gute Niba wowe uri mu hano muri uyu mugoro warariganijwe ibihe byo gusenga zamura ibiganza byawe dusengane mu izina rya Yesu Imana yongere iguhe imbaraga n'umwete Haleluya wowe uri mu hano wariganijwe ibihe byo gusenga zamura ibiganza byawe kuramo ibyisobanuro nta byisobanuro bikenewe hano uyu munsi buri kigiye nta byisobanuro so urabikora cyangwa ntubikora ibindi byisobanuro byose bituruka ku mubi mukuri byisobanuro muri uru rugendo si urw'ibyisobanuro nka Sawuli ngo ariko nakoze ibyo Uwiteka yambwiye ariko kandi nange ndi umukristo ninde wakubwiye ko tudasenga bene ibyo bikunda no gukurura impaka wabwira umuntu ariko ujusenga ngo wagiye ureka guca imanza mubajije niba ujusenga nta kindi guciriye urubanza haleluya ariko ngo mwagiye mureka guca imanza ko ni uguca imanza ra kumbwira ngo ese uracyagira ibihe byo gusenga ngo ariko wagiye umenya ibyawe ukareka ibyanjye ariko ni ibyawe nkeneye kubimenya niba uri mu rugendo amen zamura amaboko yawe dusengane mu izina rya Yesu wowe wariganijwe ibihe byo gusenga umwanzi yakuriganyije ibihe byo gusenga yarabikuriganyije uri mu buriganya mo hagati hagati wicaye mu buriganya bw'umwanzi ntabwo uzatera intambwe ndakurahiye uyu muriro turimo kuvuga ntuzaba ntuzaka icyaniro kizahora gisinziriye ubuzima bwose ubuzima bwacu buri imbaraga none mureke twongere dufatanye muri uyu mugoroba twinginga Imana ngo mana duhe imbaraga Haleluya. Duhe imbaraga twongere tuze ahuri Yesu. Tugusange ahuri mu bihe byiza byo gusenga no gusoma ijambo ryawe. Mu bihe byo kwitekerezaho no kwirinda no kwihana. Byanga bikunda ibi bintu uko tubikora, uko dusoma, uko dusenga, uko dutekereza, uko twiyambura ibi byose nta kabuza umuseke uzadutambikira. Tubone imbaraga no gukora ku Uwiteka. Zamura ikiganza cyawe. Uwiteka mana yacu turasenze muri uyu mugoroba. Turasenze mu izina rya Yesu. Idukeneye kumva n'amagambo yose imitekereze y'ubwenge bw'abantu. Oya. Dukeneye imbaraga zawe Yesu. Uyu mwene data uzamuye ikiganza nuko yisuzumyamo intege nke kandi ijambo rya Yehova ngo abantu nibisuzuma bakinira ntibazagirwaho n'urubanza. Niyo mpamvu dusenganye nawe muri uyu mugoroba. Yaba uri hano muri riteraniro n'uri kurikiye n'uzakurikira iyi video nyuma. Akumva ubugingo bwe hari icyo bumwemeza ko ibi bihe yabiriganyijwe nawe turamusengeye mu izina rya Yesu ntidusengeye abangaba bari hano gusa sengeye n'abantu bose bazakurikirira ijambo abantu bazakurikira aya masengesho abantu bazakurikira iyi video mu izina rya Yesu bakisangamo ibihe by'intege nke mu buzima nabo ndabasengeye kugira ngo mu izina rya Yesu bahabwe imbaraga zo kuzahurwa bakurwe mu bihe by'intege nke mu izina rya Yesu bakurwe mu bihe by'intege nke bakurwa mu bihe by'intege nke bakurwa mu bihe byo kunanirwa bakurwa mu bihe by'umunaniro udashira bakurwa mu bihe by'ubute bakurwa mu bihe byo gutsikamirwa eh haleluya bakurwa mu bihe byo gutsikamirwa ibihe byo gutsikamirwa bive ku buzima bwabo ikisigiye cyo gutsikamirwa ibyatsikamiye ubuzima bw'abana bawe bitsindwe mu izina rya Yesu ibi bihome bisenyuke iyi misozi isenyuke ibi bihome ibi bihome biremereye ubuzima bisenyuke ya eh haleluya Yesu ibi bihome bisenyuke mu izina rya Yesu bisenyuke urakoze Yesu turagushimiye turagushimiye mwami turagushimiye Yesu turagushimiye Yesu
turaguhimbaje data turagushimiye Yesu turagushimiye Yesu turaguhimbaje Yesu urushirwa hejuru urakoze Yesu reka ubuntu bwawe n'umugisha wawe bane natwe kuva uyu munsi n'iteka ryose mu izina rya Yesu amen Imana ibahe umugisha Hallelujah. Imana iduhana umugisha mu izina rya Yesu. Mwongere mwirememo imbaraga. Dusenge dusome ijambo twirinde twiyambure. Nta kabuza tuzegerana na rwa rutare rwashyizwe muri Siyoni. Imfuruka z'ubuzima bwacu zikomere. Tujyane n'amahoro ya Kristo. Imana ibahe umugisha. Shalom.